Reka nguzuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aurereye wose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none nshuti mukundwa. Nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Nako tukimara kubona iby'amakuru tukaba tuje kugira ngo tugeze update za ya amakuru. Ni ikiyoka cyaje kwizingira ku nka, bikaba byaje kuba byabera mu karere ka Nyabihu. Abenshi rero bakaba batewe urujijo n'iyi nzoka yaje kwizingira ku nka. Nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigarukaho, iyi nka ikaba ngo yari inyuze ku mugezi igiye gusoma amazi cyangwa se gushoka amazi ku mugezi. Birumvikana inyota yari yishe, nibwo iyi nka rero yaje kwegera kuri uyu mugezi. Ikiyoka rero gihita kiva muri uyu mugezi, gihita kiyifata, gihita kinayizingiraho nk'uko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen izanyu. Nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho, nabaje kuba bakwigirira ahangaha ibi byabereye imbona nk'ubone, bakaba badutangarije ko iyi nka yari ishorewe n'umuturage hano muri kano karere ka Nyabihu, aho ngo yaravuye kuyigura ayijyanye iwe mu rugo. Nibwo yanyuze hafi ngaho uyu mugezi uherereye, nibwo iyi nka yabonye amazi bitse nuko yari ifite inyota ndetse yakoze urugendo rurerure. Biba ngombwa ko igana kuri uyu mugezi igiye gushoka cyangwa se kunywa amazi. Nibwo rero uyu muturage wari ishore yaje kuyireka, iragenda inywa amazi ariko agiye kubona ikiyoka kinini ngo gihise kiyizingiraho. Aribwo yaje guhita ajya gutabaza abantu baraza barahagera. Nkuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanya, abantu bakaba baje bakuzura bahageze ndetse batewe urujijo n'iki kiyoka aho cyaturutse. Abenshi bakaba bari kwibaza bati si iki kiyoka cyaba cyari gisanzwe kiba muri uyu umugezi. Bikaba byakomeje kugenda bibera abantu benshi urujijo. Ushobora kubise wibaza uti se iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka byaje kuba byarangira gute, se cyaje kuba cyagirekura, ese nyuma yuko ibi bibaye haba haje kuba hakurikira iki? Byose rero tugiye kubigusasanurira muri iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru. Dore ko binavugwa ko iyi nzoka ishobora kuba yaturutse mu birunga nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukaho. Aya ni amakuru arimo arakekwa ko iyi nzoka ishobora kuba yaturutse mu birunga, ariko abenshi bakaba bari kwibaza bati se iyi nzoka yaba yaturutse mu birunga gute kugira ngo igere aha. Na benshi bakavuga ati uyu mugezi bite no kunyura amazi amwe aturutse mu birunga ishobora kuba yaramanutse ikinjira muri uyu mugezi izanywe n'amazi. Nyuma yuko ibi biba rero iyi nzoka ubwo yizingiraga kuri iyi nka ndetse nyiri inka akajya gutabaza abaturage bakahagera, ushobora kuba ugize amatsiko y'ibyaba byakurikiye uturaje tubigusasanurire muri iyi inkuru. Ariko dugusabe kudutega amatwi ugere ku musozo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda atigisa imbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bakaba bacitse urundogoro bakimara kubona iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka, n'amafoto ari kugenda agarukwaho cyane, n'amafoto arimo arakoreshwa mu binyamakuru akoreshwa ku mbuga nkoranyambaga. Iki kiyoka cyaje kwizingira kuri iyi nka, abantu benshi bakaba byakomeje kugenda abibatera urujijo. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tugusabe akanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe ukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ugize ubone uri mu ba mbere inkuru zacu ugize zikurikirana agatanu kuri igatanu. Ni ibintu byoroshye rero bikuri kugira ngo tujye tubana agatanu kuri igatanu, kurashya cyangwa se paritaje aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikintu ntiwibagirwe ku like, ujye hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe, ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Nk'uwayikaze.
zitudatinze rero reka twanzike n'ibyiyi nkuru iri kugarukaho cyane n'ikiyoka cyaje gutungura abantu hano mu karere ka Nyabihu. Iki kiyoka kikaba kizingiye ku nka, abantu benshi bagaterwa urujijo n'iki kiyokaho cyaturutse. Nk'uko amakuru ari kubigarukwaho, iki kiyoka kikaba giteye ubwoba cyane kuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen izanyu. Hanyuma yuko iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka, hakaba haje gukorwa ubutabazi bw'ibanze kugira ngo barebe ko iki kiyoka cyaza kurekura iyi nka, ariko mu byukuri kikaba cyababereye ibamba. Hitabajwe inzego zose bishoboka byose byakozwe kugira ngo akino kiyoka kize kurekura iyi nka, ariko mu byukuri cyanze kuyirekura. Mu makuru twabashije kuba twabwirwa na bamwe baje kugera hano imbona nk'ubona ibingibi byaje kuba abyabera, bakaba badutangarije ko nyuma y'uko buryo bwose bugeragejwe ngo iki kiyoka kibe cyarekura iyi nka birananirana, dore ko cyayizingiyeho nk'uko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu, ngo hakaba hagiye kwifashishwa kuba iki kiyoka cyafatwa kigaterwa imiti kugira ngo hatagira umuntu kiba cyafata ubundi bareba uburyo bayikuraho iyi nka. Dore ko nk'uko amakuru akomeje kugenda bigarukaho ngo iyi nka ni nzima, ntabwo yari yapfa, gusa ariko cyashikamiye ku buryo bukomeye cyane. Abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bibaza niba iki kiyoka nikimara kurekura iyi nka nta bundi bumuga biri buze kuba byasigira iyi nka, kuko iki kiyoka urebye uburyo cyaje kuba cyayizingiraho n'ibintu biteye ubwoba. Abantu bakaba bakomeje kugenda bagaruka ku by'iki kiyoka bavuga bateze iki kiyoka niba cyari gisanzwe kiba muri uyu mugezi, ko kitari cyarigaragaje ngo kibe cyazamuka kijye ahejura, abantu be bakibona kikaba cyahengera iyi nka igiye kunywa amazi muri uyu mugezi kigahita kiyifata. Abandi bakaba batangaza ko ayanga yari amahirwe abaturiye hafi y'uyu umugezi baje kuba bagira, dore ko hari n'umwana wari ushobora kuzahanyura cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese yagera kuri uyu mugezi ugasanga niwe gise gifata, kuko akuba cyahita giconcomera umuntu kikamumira bunguri n'ibintu byoroshye cyane kuruta ko acyafata inka kikayiconcomera. Abantu benshi rero bakomeje kuvuga ko ayari amahirwe akomeye cyane iki kiyoka kigiye kuba cyafatwa kigaterwa imiti, niba koko cyaturutse mu birunga kikaba cyasubizwa muri parike y'ibirunga. Iyi ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru, yaciye abantu benshi urundogoro bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bibaza iby'iki kiyoka kugereranije n'uko kingana. Abenshi bakaba bakomeje gutangaza ko mu gihugu cy'u Rwanda nta nzoka zingana nk'iyi nzoka zibamo. Bakaba bakomeje gutangaza ko rero nubwo cyaba cyaturutse mu birunga bishobora kuba cyaraturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikanyura mu mashyamba, bikarangira rero cyinjiye mu gihugu cy'u Rwanda kikinjira ibirunga muri parike y'ibirunga. Aya ni amakuru atizewe ari kugenda agarukwaho, abantu benshi bakomeza kugenda batanga ibitekerezo by'iki kiyoka cyaje gutera abantu benshi urujijo hano muri Ikano karere ka Nyabihu, nk'uko byakomeje kugenda abigarukwaho. Ubwo twakoraga iyi nkuru hari amakuru mashya twaje kumenya ko iki kiyoka cyaje kuba cyarekura iyi nka, ndetse ngo mu kuyirekura kikaba cyashatse gusubira mu mugezi, aho ngo bahise bagitera inshinge zirimo imiti gisinziriza, ubundi ngo bakaba bahise bagipakira imodoka bakagisubiza muri parike y'ibirunga. Iyi ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, natwe tukaba twari tujeje kugira ngo tukugeze update z'iyi nkuru yakomeje kugenda itigisa imbuga nkoranyambaga. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, reka tugusabe gukanda kuri subscribe cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyira amakuru notification ujye uzibonere mu ba mbere inkuru zacu zikurikirana agatanu kuri igatanu kurashe cyangwa se paritaje aya makuru yasangiza ijosi n'abavandimwe. Ukeneye ntiwibagirwe gukora like ibyo hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, ibyo ubishimira ndetse n'ibirabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru na kaagaruka.